Ndabasuhuza mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kongera kugira umugisha. Wongeye kugirirwa umugisha. Inshuro ya kabiri. Inshuro ya kabiri. Abakozi b'Imana bagarutse. Abakozi b'Imana bagarutse. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Haleluya. Rwerekana kubana. Duheruka kubana. Bakigisha ijambo ryiza. Batwigisha ijambo ryiza. Haleluya. Amen. Rihemba abantu. Rihembura abantu. Abantu barakira. Abantu barakira. Mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umubiri. Mu buryo bw'umubiri. Haleluya. Haleluya. None uyu munsi bazanye ibindi. None uno munsi bazanye ibindi. Nk'uko bikangurirwa kwihaha kumwiyagehe. Nk'uko bisanzwe yitwa Kwizera Sare Nashekeje. Haleluya. Haleluya. Mwakira kwitano. Ndabakiriye kuri cano. Kwihaha Rwanda. Kwizera Sara Rwanda. Reka dutangire basengera. Reka dutangire abasengera. N'ubundi barongera batwibwiye. N'ubundi barongera batwibwire. Kuko birashoboka ko wababonye bwa mbere. Kuko birashoboka ko babonye ubwa mbere. Kandi Yesu kagacunguro k'uyu munsi. Haleluya. Amen. Umwana kimwe Uwiteka mwagushimira ko waduhaye ijambo. Haleluya. Waduhaye ijambo Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwagize neza. Gakakwesu turagushimiye k'ubuzima Iteka ryose. cyawe Yesu. Haleluya. Bakimana ariko ukoze bakwigaka n'ingabo hari ukoze ku bantu bawe ukoze n'ingabo kagashyika uhinduye unyura ahantu hose guhindura agateka. Gakake yewe urakoze mwana ko ukiza urwaye. Haleluya. Ukiza mwana ukiza urwaye mwana. Murakoze. Ukiza mwana urakoze gaka ukiza urwaye mwana. Bakize, bakize. Haleluya. Haleluya. Ukiza mwana ko ijambo wabuze ijambo wahaye ijambo wakoze umwana ubu muri hanze ngo iyo mugaha n'ingabo ingahange inganganiya ariko umukore iyo ngomba ngashengesha usanga mwana ko umusubizi bapfa iheba akarere k'ingabo kayikoze n'akangabo kayikoze ubumbi kayikangira akarere k'ingabo kayikoze neza muri Afurika y'Epfo zebayo muri Afurika y'Epfo kayikozeyo bahabwa umukorere kwaba ukwamegera ikibazo cyawe zereba mwana zerebaye wakoze gaka kanga ke kuhinduye ibanga guhinduka. Hari ababyeyi bahari kubyara bahari guheka yewe kayinga ukubiraza kuwa gatoya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ndi gusenga. Ndi gusenga. Mbonye message nyinshi. Mbonye message nyinshi. Birashoboka ko utari kumva uko ndi kuvuga. Birashoboka ko utari kumva uko nari ndi kuvuga. Reka nce muri makeya. Reka nce muri makeya. Haleluya. Amen. Imana yacu iracyahari. Haleluya. Amen. Mbonye umuntu Mbonye umuntu. uri Tanzania. Mbonye umuntu uri mu gihugu kiri muri Tanzania. Yari gusenga. Yari ari gusenga. Amaze iminsi asenga. Amaze iminsi asenga. Mwambwiye ngo Imana irambwiye ngo Haleluya. Haleluya. Ngo ndasengera ryose. Ibyo yasengeraga byose Yarabishubije. irabishubije. Haleluya. Amen. Ngo reka nanone. Mbonye nanone Ngeze kwa muganga. igeze kwa Ngeze muganga, mu bitaro byose. igeze mu bitaro byose Mu Rwanda. byo mu Rwanda Kaba ahantu hose. no hanze hose. Umwana ikijije abarwayi. Imana ikijije abarwayi. Ikijije abarwayi. Ikijije abarwayi. Abarwayi gusohoka. Abarwayi gusohoka. Abarwayi bagiye gusohoka. Yeee. Kandi mu gihugu cy'Uburundi. Kandi mu gihugu cy'u Burundi. Umwana igezeyo. Imana igezeyo. Yeee. Umwana yongeye kugerayo. Imana yongeye kugerayo. Yongeye gukandagirayo. Yongeye gukandagirayo. Ngo kuyibona. Mugiye kuyibona. Hari ibyifuzo byinshi bafite. Hari ibyifuzo byinshi mufite. Imana igiye kurangiza. Imana igiye kurangiza. Haleluya. Amen. Amen. Ii, ndagushimira. Mu gihugu cy'Uburayi. Mu gihugu cy'u Burayi. Hari abantu batanu. Hari abantu batanu. Umwana ahaye akazi. Imana ihaye akazi. Umwana akinguye imiryango yabo. Imana ikinguye imiryango yabo. Umwana yakinguye. Imana irakinguye. Umwana arambwiye. Imana irambwiye ngo mbabwire. Ikinguye imiryango. Ikinguye imiryango. Satani yarafunze. Satani yari yarafunze. Kandi yafunguye. Kandi irafunguye. Reka none. Dore kandi nanone. Harimo abagabo batatu. Harimo abagabo batatu. N'abakobwa babiri. N'igitsina kobwa babiri. Imana ikinguye akazi kabo. Ishyizeho iherezo ku bukene bari bafite. Bibazaga byinshi. Mbese ngo turi he? Mbese Imana yagiye he? Imana ibagarutseho. Amen. Iragarutse kandi Mu gihugu cyo hanze. Mu bihugu byo hanze. Byose muri hanze. Byose muri rusange. Igarutseyo. Igarutseyo. Hari impanga igiye kurangizayo imanza. Hari imanza igiye kwigizayo. Kurangiza. Hari imanza igiye kurangizayo. Hari abantu barimo kuburana. Hari abantu bari kuburana. Bahaye gutsinda. Bahaye gutsinda. Bahaye gutsinda. Bahaye gutsinda. Yabatwikuye. Yabatwikuruye. Haleluya. Reka hari umwana ufunze. Ufunze. Hari umwana ufunze. Umwana ifunguye. Imana ifunguye. Haleluya. Haleluya. Umwana ufunguye. Umwana arafunguwe. Mu karere ka Gasabo. Mu karere ka Gasabo. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Umwana itanga umugisha. Imana itanze umugisha. Mu bihugu byose. Mu bihugu byose. Irawutanga kandi. Irawutanze kandi. Irongera ivuguruye. Irongera. Irongera ivuguruye. Irongera ivuguruye. Itanga umugisha wayo. Itanze umugisha wayo. Haleluya. Haleluya. Amen. Umwana igihego. Umwana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Umwana nziza. Haleluya. Amen. Umwana yongeye umwana. Haleluya. Igiye guhaguruka mu kwezi. Imana irambwira none ngo hari indege igiye guhaguruka muri uku kwezi. Sinzi aho iri kugana. Sinzi aho iri kugana. Ariko Imana irayirinze. Ariko Imana irayirinze. Gukora impanuka. Gukora impanuka. Hari n'iyindi igiye guhaguruka none. Hari n'indi igiye guhaguruka nanone. Muri uku kwezi. Muri uku kwezi. Igiye kugwa. Igiye kugwa. Irambwiye ngo umuntu wese ugiye kubyumva. Irambwiye ngo umuntu wese ugiye kubyumva. Nasenge. Nasenge. Iyo mpanuka ihagarare. Yasenge iyo mpanuka ihagarare. Waba nta muntu ufite uhagendamo. Waba nta muntu ufite uzayigendamo. Umufite. Waba umufite. Sengera iyo mpanuka. Sengera iyo mpanuka. Indege. Y'indege. Ihagarare. Ihagarare. Mwami Yesu, dusengere rwose Mana, dusengere isi yose, ngwino irombe amahema, basange y'ingabo, ngwino urange amahema ku mahema, basange ingabo, mu izina rya Yesu, imbaraga zawe, basange y'ingabo, ugaragare kandi mu izina rya Yesu, basange ingabo, umugambi wa Satani, ntibihagarike, mu izina rya Yesu. Tunanirwe gukiza. Niyo mpamvu ibyiringiro byacu uri amahoro yacu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ikomeze kugukomeza. Ikomeze kugubwa neza. Turacyakomeje kandi. Turacyakomeje kandi. Ngabo abashyitsi bacu. Abashyitsi bacu. Cyangwa abatumirwa bacu. Cyangwa abatumirwa bacu. Babakira mu izina rya Yesu. Babakire mu izina rya Yesu. Imana iri kumwe natwe. Imana iri kumwe Imana natwe. ni uko ikora. Imana ni uko ikora. Ikora igihe ishakiye. Ikora igihe ishakiye. Ntabwo tuyikoresha nk'igikoresha. Ntabwo tuyikoresha Haleluya. nk'igikoresha. Niyo mpamvu aho kujyana n'uhujya. Niyo mpamvu aho kujyanye n'ihujya. Iyo kumva Umwuka Wera. Iyo twumvira Umwuka Wera. Tuwumvire kurushaho. Tuwumvire kurushaho. Kugira ngo. Kugira ngo. Amen. Aho ugiye hose. Aho ugiye hose. Umwuka Wera akakuyobora. Umwuka Wera ajya kuyobora. Karibu mwibwira abantu bayo. Karibu mwibwira abantu b'Imana. Murangiza. Nimurangiza. Mutugezeho icyo Imana yabahaye ku mutima. Nimurangiza mutugezeho icyo Imana yabashyize ku mutima. Yeah. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ubundi nitwa Tereza Mukandamage, ngiye ngarutse guterana namwe kandi dushimiye Imana ko ituganirije, sinzi namwe niba mwabyumvishe, niba mwabyumvishije muhe Imana icyubahiro, izamuhe Icyaha iteka icyubahiro. ryose. Haleluya. Amen. N'ubundi mfite umutware, umutware wanjye ni mwarimu, mfite abana batatu, babiri baratashye, nanjye nkunda umurimo w'Imana, ariko cyane cyane umurimo numva uri ku mutima wanjye ni ukumenyesha abantu ubutumwa bwiza, ndetse byaba byiza nkahugura n'urubyiruko n'abubatsi ngo Imana ibahe umugisha. Amen. Haleluya. Amen. Ni Rutikanga Louis, ngarutse kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Nanjye ndi umugabo, umudamu n'abana batandatu. Nkunda gusenga, nkakunda guhugura, kandi nkagira abantu inama uko Imana ifashije. Yesu abahe umugisha. Amen. Haleluya. Amen. Murumve turagushimye wa Mana we. Turagushimye wa Mana we. Turagushimye wa Mana we. Yego, urumve turagushimye wa Mana we. Urumve turagushimye wa Mana we. Yego, ya mashina yawe. Aya mashina yawe. Aya mashina yawe. Aya mashina yawe. Ngize impundu ni zawe. Haleluya. Amen. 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 Tumaze kubaririmbira dushimira Imana ko idusuye kandi tuganirije, nawe uri hanze nizera ko wabyumvishije ibyawe, icyo usabwa ni Dusuye kandi tuganirije, nizera ko mwese mwabyumvishije. Ubu rero tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ni umutsima utera imbaraga kandi ugatuma turinda iby'Imana itubwiye bikazasohora. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Zaburi, Zaburi ya mbere, umurongo wa mbere turagera ku murongo wa gatatu. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo biba igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Muvuge ngo amen. Amen. Rero ni ijambo ry'Imana nifuje ko twaganiraho muri uyu mwanya Imana iduhaye, umwanya mwiza. Ntekereza ko byose tubikomora ku Mana. Ni Imana idutungisha, ni Imana iturinda, ni Imana itumenya ikamenya n'ibyacu ikamenya n'abacu. Haleluya. Turabwiwe ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Uwo ni umunyamahirwe. Amen. Ababi duturana nabo, we navuga uti ese nababwirwa n'iki? Hari ijambo Yesu yavuze aravuga ngo abanjye muzabamenyera ku mbuto zabo, cyangwa se imirimo yabo niyo izabaranga. Kuko ibiri mu muntu byanze bikunze ntabwo bimutindamo, bigaragarira inyuma ko bisesekara no ku munwa. Imana idufashe kandi tugire neza. Amen. Uyu rero udakurikiza imigambi y'ababi arahirwa, Amen. ngo ntiyicarane n'abakobanyi, Haleluya. ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Ariko ikineje kurushaho, ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Haleluya. Amen. Imana ishimwe Yego. ko dukwiye gutera intambwe, tukirinda guhagarara mu nzira y'abanyabyaha, tukirinda kwicarana n'abakobanyi, kandi kugira ngo Imana itwishimire. Amen. Amen. Dukwiye kwirinda ibyo byose. Rero Imana iri mu ruhande rwacu, ntekereza ko umuhisha nawe. Ikibazo cyo ntashidikanya ni uko uwo munyamahirwe udahagarara mu nzira y'abanyabyaha ni umunyamahirwe. Ubundi iteka ugiranye ikiganiro n'umugome uba umugome, iyo mutinanye uba umugome. Kandi biriya yarambwiye ngo kwifatanya n'ababi byangiza ingeso nziza, kuko iteka iyo wifatanya n'ababi n'ibyiza byari bikurimo bigushiramo. Urahirwa rero, nanjye ndahirwa tudakurikiza imigambi y'ababi. Imana idufashe kandi tugire neza. Ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, kandi ngo icyo azakora cyose, haleluya, Amen. kizamubera cyiza. Yego. Mureke rero dutandukane n'ibidatunganye, Imana itwishimire. Mureke dutandukane n'ibidatunganye, waba unyumva uri hafi, waba unyumva uri kure, ariko ndakwifuriza ko dutandukana n'ibidatunganye kugira ngo Imana itwishimire. Kuko iyo umuntu atandukanye n'ibidatunganye ararama, Imana imwongera uburame, nta bintu byamuhutaza, nta kintu cyamureba. Imana idufashe. Kandi ijambo rikambwira ngo umurimbuzi yashyiriweho kurimbura. Iyo umwihaye rero ugakunda kuba mu mirimo ye, nta kindi ahemba Satani kereka ko aguhemba ibyago n'amakuba. Ariko Imana yacu iyo uyitonzeho urarama, ugubwa neza, ndetse n'abakomokaho bakagubwa neza. Ndakwifuriza rero, waba uri hafi hano, waba uri kure, ntekereza ko iyi Mana twiringiye ntabwo ari Imana ya hafi gusa, ni Imana ya kure, kandi ahantu hose yarebera icyarimwe. Kandi ijambo rikambwira ngo ibyaremwe byose imbere y'Imana biratwikorera nk'ibyambaye ubusa. Rero mureke twikomeze kuri iyi Mana kugira ngo tuzagire imibereho myiza, twikomeze kuri iyi Mana yacu kugira ngo tuzagire iherezo ryiza. Yesu abahe umugisha. Amen. Tugiye gusenga rero. Yego. Mbere y'uko dusenga ndatanga ya nimero 078 31 078 31 79 5 70 078 31 79 5 70. Ushaka ko tuganira tukibukiranya tugahugurana, ni nimero washakiraho. Tugahugurana, tukibukiranya muri uru rugendo, kuko ntekereza ko twese turi mu rugendo, ari abahamagawe n'abazahamagarwa, ari uyu munsi cyangwa ejo, twese turi mu rugendo. Haleluya. Amen. Kandi ntekereza ko buri wese yakwinginga Imana kugira ngo Imana imuhe ubwenge, kuko iyo umuntu abaye umunyabwenge bimutera kwita ku iherezo rye. Haleluya. Amen. Imana ikwiye kudufasha rero kugira ngo twite ku iherezo ryacu. Ndagira ngo dusenge Imana, twagusengera tugafatanya gusenga. Aho uri, waca bugufi tugasenga Imana. Ufite uburwayi bwakugoye, waca bugufi ukinginga Imana tukagusengera. Ni Imana ishobora byose, ntabwo ari Imana ya hafi gusa, ni Imana ya kure, hose irayitegereza. Rero nagira ngo nsabe uyu mukecuru twagendanye kugira ngo azamure isengesho, nawe ukore ku burwayi, azamure isengesho ugire kwizera. Haleluya. Imana ibasha gukiza ayo makuba yose. Haleluya. Amen. Reka duce bugufi dusenge Imana. Imana ibahe. Amen. Ngiye kubasengera Imana. Nari mbabwiye ngo tugiye gukomeza kubasengera Imana. Nibyo. Nawe kandi wizere, fata aho urwaye, waba ari umutwe, waba ari umugongo, aho wumva ubabara hose uhafateho, kandi icyo ushoboye gukora ni ukwizera. Kandi niyo itabikora nonaha, n'ejo yabikora, niyo itabikora nonaha, no mu kwezi kongera yabikora. Icyo nzi neza ko ni Imana yatuganije kandi yadusuye. Urakoze Mana yacu, turashimye cyane. Ugiye gukiza abarwayi, ugiye gukiza abarwayi, abarwaye umugongo, abarwaye umutwe, abarwaye imbavu, abarwaye amaguru, ahantu hose bafite umubabaro hose ubakize Mana. Uko wazuye Lazaro nabo ubakize, uko wahumuye impumyi nabo ubakize. Kandi ntiwahumura impumyi izireba gusa amaso y'umubiri, n'ay'umutima akeneye guhumuka kugira ngo bumve ijambo ryawe baryizere, kandi kugira ngo bategereze amasezerano bahawe mu izina ryawe Yesu. Igaragaza gukora byose kuko ufite. Urakoze kuko wumvise gusenga kwacu, turyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Twakingiye kwa ngoshe. Turashimiye abantu bose akurikiye ijambo ry'Imana, bakurikiye ijambo ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Yifurije guhirwa Imana. Bifurije guhirwa kw'Imana igihe cyose. Igihe cyose. Kandi yifurije guhirwa kw'Imana. Igihe cyose Amen. uzajya kwifuza guhirwa kw'Imana. Amen. Turabyakiriye iyo rwose. ubuntu bw'Imana Iyo ubuntu bw'Imana ariko bukwiyeho, aribwo bukwijeho, bukujeho, bukujeho, bwiramenyekana. Biramenyekana. Amen. Haleluya. Haleluya. Nubwo utabivuga, Nubwo utabivuga, bwivuga. Birivugira. Nifurije. Amen. Haleluya. Amen. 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 Nifurije ikintu cyakwivugira Mbifurije ikintu cyakwivugira ku buzima bwanyu, ku buzima bwanyu, mu miryango yanyu, mu miryango yanyu, mu nshuti zanyu, mu nshuti zanyu, mu matorero yanyu. Amen. Nifurije umugisha w'Imana. Mbifurije umugisha Haleluya. w'Imana. Amen. Nk'umuntu uri kumufasha N'umuntu uri kudufasha ku ikoranabuhanga, ku ikoranabuhanga, kumwifurije umugisha w'Imana. tumwifurije umugisha Haleluya. w'Imana. Amen. Nk'umuntu uri kumufasha gusemura, N'umuntu uri kumfasha gusemura, mwifurije umugisha w'Imana. mwifurije umugisha w'Imana. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Mwese ndabakunda. Mwese ndabakunda. I love you. I love you.